Ya no mukino navuga ngo nywa gishuti ariko ari umukino mwiza ku mpande zombi urebye buryo match yagenze ari umukino ku ruhande rwacu agomba gutuma tubona abakinyo amazi giye bari hanze turebe level bagezeho turebe ko nabo bazadufasha muri championnat ya rwego rwabo abo bakinyo bashye cyane cyane ndavuga abantu bagiye mu muri no sezo cyane cyane mwabonye rwego rwabo rugeze he harimo bamwe ubona bari ku rwego rwiza barimo barazamuka kuko na match fitness nago wabura kubikonta ibyo byo mushinyi tugeze muri zone ya gatano atarakina match nimwe akaza kuri match nki wavuga ngo arabo abona ko kamera performance iri kuzamuka neza ya nugo harimo nabandi ubona bakiri hasi bisaba kugira ngo tukomeze dupushinge nebwe nk'abatoza staff technique match ya imaji muri twebwe ni tubonyemo imaji nziza kuko bitumye harimo abakinyi tubonyemo kandi ubona bashobora kuza tubera beza muri championnat ni urebye nicyo kintu cy'ambere cyari kiri très important kugira ngo tugire indi groupe yari iri hanze isa nkaho idafite match nayo ya wabona ko ari cyo yazazana ya kuko biragoye burya gufata umukinnyi wari umaze igihe adakina bafata risk ukamushyira muri match ariko gutya biragufasha kugira ngo ushobore gufata shwa bikora mu buryo bukoroye izindi match za gishuti muteganya kuba ya of course urumva turacyat championnat ni ya turacyafite miss kugira ngo championnat iza komeze rero ni gihe cya match amiko juste kugira ngo mukomeze mu keeping yo rhythm bari bariho abyitwara mu mute muri iki gihe handicap ya ya birabangamye cyane urumva ni gihe kirekire ni gihe wavuga ngo ari abari bari mu rugendo rwiza biragabanya rythme mu bantu ubona bari bari performinga neza bishobora no gufasha wenda bari bari hasi bakeneye kugira ngo bongere babone akanya keza ko kwa preparation ariko muri rusange navuga ko hari icyo bizangiza for sure hari icyo bizangiza muri performance y'abakinnyi toza mukuru gibukasa imikino ya U20 muri Infac yararangiye azagaruka ko tutamubona azagaruka kuko yavuganye n'ubuyobozi natwe turavugana ari muri equipe nationale ya U20 ubwo washobora kuba amakuru mfite nuko yakomeje gukurikirana na n'ikipe nkuru ya Congo so rero turamutegereje ubwo nasoza azaza kubana natwe murakoze namwe.